Ikipe ya Rayon Sport ngo iriteguye cyane, yiteguye kuzitwara neza mu gikombe cya Sekafa Kagame Cup. Ku cyumweru rero ku itariki 26 nibwo bazakina umukino wabo wa mbere mu gikombe cya Sekafa Kagame Cup, aho bazaba barimo bahura n'ikipe yo muri Zanzibar bita KFC. 11 rero izitabaza kuri uyu mukino. Mwizama abarere muhaguruke mwakire Dande Junior, azaba ari mwizama ry'ikipe ya Rayon Sport. Naho rero kuri nimero 2 nta wundi uzaba hari, bamwita Nshimiyimana Emmanuel aka Kabange, azaba ari kuri nimero 2 z'ikipe ya Rayon Sport. Kuri nimero 3 nta wundi rero uzabanzaho, bamwita Ganijuru Eli. Ganijuru umaze iminsi itwara neza cyane cyane mu mpera za shampiyona, azaba ari kandi mu kwitwara neza. Mu bwugarizi hagati azaba ari Charles Chiplao, azaba arimo mu bwugarizi bw'ikipe ya Rayon Sport afatanyije n'umunyarwanda Nshuti Didier, dore ko byagaragaye ko mutumona atari ku rwego rwo kuba yabanza mu kibuga. Kuri nimero 6 nta wundi uzaba ari rero, bamwita Ibrahim Jingaley azaba ari ku nimero 6 z'ikipe ya Rayon Sport. Na imbere ye rero kuri nimero 8 hazaba ari Mudeli Akbar, azaba ari ku nimero 8 z'ikipe ya Rayon Sport. Nimero 10 nta wundi Nisa Jigwiba, azaba ari kuri nimero 10. Naho ku ruhande rumwe kuri nimero 7 hazaba ari Iradukunda Elitatu, ni uzaba unyura ku ruhande rumwe. Ku rundi ruhande hanyura Antonio Atiso Kojo, azaba anyura ku rundi ruhande. Harimo hataka Mubaraka Nizeyimana w'umunyarwanda, ariko ashobora gusimburwa n'umwataka wa Rayon Sport mushya, kuko nawe ataragera ku rwego rwatuma ahita abanza mu kibuga. Uwo nta wundi rero ni Kameni, niwe rero ushobora kuzajya asimbura Mubaraka. Niba rero hari umuntu wifuza t-shirt ku giciro gitoya, t-shirt ku kiranguzo, ndetse tukaba twanayimwandikiraho cyangwa tukayikora branding iriya yose, yaduhamagara kuri nimero 0788 75 90 67. Dukorera mu mujyi wa Kigali ku nzu yo ruguru ya TDMIL. Yaza rero tukamufasha, tukamuha t-shirt ku giciro gitoya, ndetse tukaba twanamwandikiraho uko abyifuza, tukayikora na branding. Turabashimiye ko mwadukurikiye, ibiganiro byacu nakagaruka.